RD iya. Ni uku dutangiye filime yacu. Bimeze bite rero? Narakubwiye ngo filime yahuye na Rocky, agahu kaba gahuye n'umunyutsi tayari. Bimeze bite rero? Kimwe cya kabiri cya South Africa cyari kiri mu kibatsi cy'umuriro. Mbega kimwe cya kabiri cya South Africa cyari kiri gushya. Ni muri ya myaka nyine wumva muri za 70 na bakubwira ngo South Africa cyangwa se Afurika y'Epfo hari hariyo nyine icyo bita apartheid. Usanga nyine hari ivangura ridasanzwe, abirabura n'abazungu badacana uwaka, ibintu byarahanye nkoyoyo. Ba Mandela murabizi nibyo baziraga icyo gihe. Sasa niho dutangire muri icyo gihe. Umusore atubwira ati: "Njye na Stephen icyo gihe twari tumaze kurangiza kaminuza muri 73. Kimwe cya kabiri cya South Africa cyangwa se Afurika y'Epfo cyari kiri mu kibatsi cy'umuriro. Ikindi gice cya South Africa abantu babaga bicaye ku mazi banywa pina coladas." Ibaze, mu gihe kimwe abirabura bari bari kuraswa, abazungu barasa abazungu. Icyo gihe bari barakoronije abirabura, barigize akari kajya he. Abirabura, abazungu babaga bari ku mazi banywa utuntu two kunywa, banywa akantu, banaseka. Kwambaye ubusa kwari kuturi imbere y'amaso yacu. Abirabura bari bari gututizwa icyo gihe, bashaka kwiyunga kuri iyo ntambara South Africa. kugira ngo South Africa tuyibohore, ibashe kuba ari igihugu cyigenga gifite demokarasi. Based on Ariko we pana ya demokarasi ishinzwe nyine ya miryango yabaga ifite byo kuba yubashykwemo, ihabwa agaciro karenze akabirabura. Amagambo yacu ntabwo yabashaga kuba yavuga. Tumaze kumera nk'aho twinjiye muri rya shyaka ANC ryari ritemewe kuba ryari ishyaka rya ba Nelson Mandela n'abandi bantu bose nyine bashaka kwishyura ukizana muri South Africa. Ati ubwo natwe twe tumaze kumera nk'aho turyiyunzeho, mbega dutangiye kurwanya abantu. Namwe mureshya n'abazungu, abazungu bibakanga, mwirwaneho. Icyo gihe urumva abazungu buri ubutegetsi buriho buri ku rupapuro byagurutse, byari byiganjemo ingengabitekerezo ya ANC. ANC ni ishyaka icyo gihe ryarwanywaga, ubu ni naryo riyoboye South Africa. Kugira ngo muryumve neza, ni rya shyaka rya Nelson Mandela na bariya ba Jacob Zuma. Ni iki? Ni ryo shyaka nyine usanga ryatwikaga icyo gihe. Ati bari bafite ingengabitekerezo abaturiye icyo gihe muri South Africa. Ivangura ryari rihari, nta nubwo abirabura bafungirwaga nk'ahantu hamwe abazungu bafungirwa, byabaga bihambaye cyane.